nanga gukira mbwira pasteri ndamugana ifite ikibazo kingoye sengera ndapfuye pe yaransenge ampfuka muhara sengera imana yaragikoze unarakize naje mfite ikibazo kindemereye ngo ninjiye mu Denis namenye ikintu naryinjiyemo amafaranga uko nayafashe sinari y'inyama sinaguze igitenge murabona uko nambaye sina nta nico nayakojeje pe mbona ninjiye mu Denis ariko imana yokabyara igihe nari nje gusengera n'igihe nari imperukira imana yarurutse iravuga ngo inyishuri y'ideni kandi iryo deni riraremeye rirakomeye wari wabona abashumba bashinzwe guhumuriza intama akaba ariho baziteza makuba mutesi ntuzanyiringire uziringira imana twabonye abambaye umwenda bagishumba bakora ibyaha biruta iby'abapagani twabonye abambaye imyenda ya gishumba basambanya abakristo twabonye abambaye imyenda ya gishumba baba bajura kugira metere mwiza nka Yesu wigana karate zo mu mwuka karate buriya buri nta metere ufite sentiri ikomeye nka Yesu buriya iyo watojwe neza ukana akagutoza nawe ukamubera umunyeshuri mwiza uri mana mana wabaye imana iri mana mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana mana we uri mana mana wabaye imana mana yangu uri mana mana wabaye imana yego urwandi wacu mana wabaye imana yego Ibugande mana wabaye imana uri Kenya mana wabaye imana Tanzania mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana Canada mana wabaye imana yego Australia mwami wabaye imana yego Asia mwami wanje wabaye imana yego Iburaya mana wabaye imana yego uri mana mana wabaye imana
Ukavugisha akagiraho kagira gatoya barakwishuza ukabuzi kare akaba imana yakuremanye ako kanwa kakoresha haleluya haleluya amen niba ukifite ikizere kuri umunwa ari uwawe uyu munwa ukaba ari uwawe ukaba nta ni deni urimo kutunga umunwa ari uwawe nyine ukoresha Amen. Hari igihugu cyiza cyane gituwemo na banezerewe ntago batinya bomba atomike baririmba indirimbo zishyire ntago batinya bomba atomike Ndi ndi mbozi Tavgo nabgo Tavgo batinya Bomba atomike Ndi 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 mbozi Ibya hobyo se Ibyiza chane Harumuru Kiro kukuni Tama gambate Iso nabayo kubitirwa tamagambate yiso nabayo kandi fuzizi hakubitirwa tamagambo tamagambate yiso nabayo kandi fuzizi hakubitirwa tamagambo tamagambate yiso nabayo kandi fuzizi Tamagambate Iso nabayo Kale kumizi Kakumitirwa Yeah!
byo sibitunganye ico gihugu singicho mwisi kuko ibyaho byo sibitunganye bene dati cho nifuza niki uza babona yo muri bene data bene dati cho nifuza niki uza babona yo muri bene data bene dati cho nifuza niki uza babona bene data bene dati cho Fuzaniki uzababona yomuri benedata benedati cho fuzaniki uzababona abone bo bafashijwe n'iyi ndirimbo tukomere imana mashi Hallelujah. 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 Mani habwe icyubahiro kandi Imana ishimwe. Nongeye gukunda Imana bundi busha n'ubundi ndayikunda. Shimye Imana ku bwa gitifu. Tifa vuze Imana. Bura mureke mbabwire iyo wibagiwe amateka wica amategeko avuze imana ayivuga neza avuga aho yadukuye avuga uko twagendanye nayo avuga uko twabanye nayo avuze uko twayivuze baduca intege avuze uko twayivuze tudafite amafaranga tuburara avuze uko twayivuze tugaragara nk'abanyenzara avuze uko twayivuze duteye iseseme abantu batubona nk'abateye iseseme ariko twayigera imbere twayigera imbere ikambwira ikamubwira ng'abantu babona ko muteye iseseme ariko nge ndabakunda mwavuze ngamene ariko twayigera ikatubwira ngo nubwo batabemera nge ndabemera mwavuze ngamene ariko haleluya twayigera twayisenga ikatubwira ngo nubwo ntaciza babifuriza nje nzakibaha ariko wanyi impere gicubahiro haleluya ikatubwira ngo ya nubwo bababwiye ngo ntaho bizanyura ikatubwira ngo inzira zirahari mukoro umubwira ngo inzira zirahari kora kuri mugenzo umubwira ngo inzira zirahari twarayisenze abakristo tuyisenga mu bihe bigoye duhagurukana n'abagabo b'abanyabwenge duhagurukana n'abagabo bari bifite duhagurukana n'abamama igikundi cy'abayobozi abantu bese buri wese yatabarwa akadusezeraho uwatabawe akadusezeraho haleluya ariko tugiye kubona dusanga mu itimu twatangiranye turi bade amen dusanga turi babiri dusigaye turi babiri baramwegera baramubwira atari kubwo nti wayobye na uracagenana n'ura mugabo umugabo inzara yenda kwica ura mugabo mukurikira nkande umuntu w'umugabo wowe uracuruza kuko yaracuruzaga yaze nyuma akacuruzaga imyaka acuruza ibintu by'ingano bumwe twabona n'umushitsi akaba ari udufasha kugira wowe uracagenana n'uri uriya wa mukuraho iki Yesu ashimwe Haleluya. Hereza Imana icubahiro. Ariko twayegera. Kava ngo bana banje. Bana banje nzabagirira neza. Ndashaka kugutangariza ngo nugicecetse ukaba ufite n'abaguca intege benshi. Ntabwo Imana ikangwa n'abaguca intege. Ntanubwo Imana ikangwa n'amajwi akurwanya. Ntanubwo Imana irwanya n'abaguhagurukiye. Ntanubwo Imana irwanya itsi irwanwa n'ibigeragezo byinshi. Igihe cyayo n'ikigera izakora. Nta muntu izavugaho. Hereza Imana icyubahiro ariko. Igihe cyayo n'ikigera izakora. Duhereza Imana icyubahiro.
Hallelujah ariko. Hallelujah. Ariko muri hano hallelujah. Hallelujah. Oya bari hano hallelujah. Hallelujah. Imana tagikangwa na biracitse. Imana ntago yita kubigeragezo ufite. Imana ntago yita ku myaka myinshi ugeragezwa. Ibyo ntago Imana ibitekerezaho. Hubwo Imana yita kucyo yakuvuzeho irakirinda ikagikurikirana. Nushaka kumara imyaka 10 ugeragezwa, nushaka kumara 20 ugeragezwa, niba waravuganye nayo irinda ico yavuze, imyaka izarangira gutabare za muri Imana icubahiro. Ngo none mana ngurabona kugukorera nta nkweto mfite. Oya, yita ku myaka myinshi ubabaye. Yita kuco yakuvuzeho ico ni kirinda ikarinda nuwo yakibwiye ikarinda n'abatemera akasenga Imana kugira ngo bazayimenye kari Imana mwavuze ngamene ariko usikwa n'abantu barinzwe kubgawe kubera kwavuzweho ni Imana kuko baraguhinyuza bagufata mu isura Imana itakureba bagufata mu cerekezo Imana itakubonamo nico gitumye barindwa bari yabararinzwe kugira ngo Imana cyage ni yerekanwa ku buzima bwawe bazongera vuga ngo ya mana yabarokore ni Imana irahari iyo basenga irasubiza iyo basenga ifite inzira tuyizamurira icubahiro haleluya hari abantu baprofise hari abantu bariho kubera weho kubera kubara gusuzuguye none banyuranya n'umugambi Imana yakuvuzeho irangira bati ntacho asha warugiye no gupfaka nkurinde kugira ngo uzamanzurebe ko Gasipari ico wamubonye matari ico namubonyemo nzakubwire ko ndi Imana ya Gasipari nzakubwire ko ndi Imana ya Sekazuba mwavuze ngamene ariko haleluya amen haleluya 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 nigeze kugura matera n'igitanda mvuye ku byatsi ndi umukozi w'Imana nanje ngira umugisha ndanakigura mbona n'amafaranga yo gutereza kamoduka kakivanye hano maze ngira ishaba gipakurirwa iwacu mu kibuga abasaza bose n'abasore bose baharemeye inama igitanda ni igitanda kubera bari bazi ko ndaraga hasi urubaho rwa mbere ruvuyemo bamanuye matera baravuze ngo wabona ya mana itabaragara mwavuze ngamene ariko bashizeho nara ntago babyemeye baravuze ngo wabona ya mana itabaragara mureke mbabwire niyo ra bashizeho igiye gutegeka bayikureho mwavuze ngamene ariko haleluya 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 bikorera imbaho mpagaze abandi babiri baterura matera ntimuyiterure ngo ni yawe nti niyanje ngwabona ya mana ikoragara ariko twayihaye icyubahiro ongera unyeganye zo mwicanye umubwire ngo Imana yacira akora irakora haleluya ariko haleluya abemera ko Imana yacikora mwazamura haleluya irakora Imana yacira akora mubimenye ni Imana ifite imbaraga mubimenye mu kibuga ikina majonjora Imana ikina finali ku minota y'inyongera iragutsindira Imana yakira kora mubimenye ni Imana ifite imbaraga mubimenye mu kibuga ikina majonjora Imana ikina finali yo kuminota inyongera iragutsindira haleluya haleluya Imana yakira kora mwirebe inywa murebe njewe ta Imana yakira kora mubimenye ni Imana ifite imbaraga mubimenye mu kibuga ikina majonjora Imana ikina finali minota inyongera iragutsindira Imana yakira kora mubimenye Imana ifite imbaraga mubimenye mu kibuga ikina majonjora Imana ikina finali yoho minota inyongera iragutsindira haleluya haleluya
Imana icyubahiro. Twakoze urugendo rurerure. Munsi umwe turi ku musozi dusengera umugabo itari shana ngo tujane nawe mu butayu. Nta rundi rukundo twamukundaga. Iyo twagendanaga nawe mu butayu, twarazaga akatugurira icyayi kuko yari afite amafaranga. Tukamwitelefonesha ngo tugiye mu butayu, tukavuga tuti Imana Richard tujane, twaza akatugurira icyayi tuve mu butayu, inzara yaratwishe. Umunsi umwe tugendana na Richard, ndi kumwe n'abamama beza n'abagabo beza. Richard nawe arambara turagenda tujya ku musozi wa Nyakabingo bite w'i Buganda. Turazamuka twese tuti dusenge, uyu munsi turabyina umusaturamano kuko Richard aratugurira icyayi, nta kinzara iradutwara. Turahageze turatsa turasenga, hasigaye amasaha abiri ngo dutahe. Telefone yari sari ibirasonye baramwakura ngo niyirukanke cyane ngo hari amakamyo gageze ku mupaka aje kuyadekarara. Tubona Rishara kubise ikoti ku rutugu yumvise amafaranga arimanukira. Twese twari turi mu mavuta, mbona bamwe batangiye kureba nka gutyo. Mwavuze ngo amen ariko. Haleluya. Turongera turasenga. Tugiye mu mwuka, Imana ibiramanutse ati bana banje mwumve. Haleluya ariko. Haleluya ariko. Haleluya. Ariko Imana iravuga cyangwa ntagivuga. Iravuga ngo bana banje mwumve. Ndi kumwe namwe. Ikimenyetso gikomeye kigaragara ko nabavuzeho yuko nubwo mwaje n'amaguru ntago murataha n'amaguru. Abagore twari turi kumwe n'abagabo ngo sekazuba aravangiwe ngo Richard wadutegeraga aratasha. Twe twarebye Richard ariko Imana yarebye abandi ba Richard tutari kureba. Mwavuze ngo amen ariko. Amen. Twagiye kubona. Turimo turi gutanga amatangazo ngo dutahe. Tubona umugabo ufite inda wariye bikamuyoboka, atereye ikoti rya kwira ari kuzamuka umusozi, naho yicaye muri ofisi ibibazo bimubana byinshi. Rangije baramubwira ngo kuriya musozi hari Abanyarwanda bari kuhasengera. Barahazaga, umugabo azamuka umusozi, ageze nk'aho imbere agiye kutwinjiramo, nari nyoboye ndamubwira ntiburetse witwinjiramo. Hagararaho, tuba turarizamuye, iyera yo mu ijuru itangira kutwereka filime z'umugabo zimuzanye. Mwavuze ngo amen ariko. Tubona inzandiko z'umugabo Imana zidushize imbere, Imana ibiriya zisomye, tuba turaye. Hehe, haleluya ariko. Hereza Imana icyubahiro. Barishari barahari. Wa mugabo tukimara kumuhanura yarifashe nk'ikivovo, yari umukire, ni warushinzwe kese ngo niba ari KCB ya kabari kigega, ni wari mukuru aricyo bari kumugambanira ngo mvane mu kazi. Yihomboye hasi ngo pa aragwararira, niho nabonye abakire bariraga muri pose muri positeri ukuma mu akaje ari hanagura ibiri umuntu w'umugabo watese. Mbona yihanaguye amarira, ikimodoka yagisize nk'iyo hepfo y'umusozi ariyo yagiparitse. Mbona ararize, arangije ihanagura amarira arambwira ngo paste niko yampamagaye ntikarama, wanyemerera nkaza aho ngaho muri ntivayo, naho Imana izanye Richard. Tangariza mugenzi wamubwire ngo aho utareba Imana iri kuhareba, aho utareba Imana iri kugira ite iri kuhareba. Imana ntago izabura inzira zo kugutabara, inzira zirahari. Nubwo bakuvaho Imana izazana abandi, zamurira Imana icyubahiro ariko. Haleluya ariko birahari. Yaraje ahita apfukama imbere yanagura amarira ngo paste ngo reka ngusabe kimwe, wanyemerera ko ibyo narinje gusaba Imana ibivuze, ariko nanjye nkabasaba imbabazi, ukanyemera hamwe n'abakristu bawe wazanye hano, nanjye nkabakoreraho umugisha, nkabagaburira ibya saa sita, nkanabategera iyo mwaturutse. Amen.
ziko umuntu azana umugisha wagashiraho namarira kugira ngo ngawuguhe ibyo Imana yaguteguriye biza umva byanga bikunda bazana bizana bari kuri ariko bikugereho mwavuze ngamene ariko haleluya haleluya zamuri Imana icyubahiro ni Imana ifite inzira nyinshi cyane ku mutima nti Imana umufasha ntiyisubireho ntavuge ngari ibeshe ni ngo ngwiki ntago numvise ngo hanyemerera ntivuga neza nkabagiraho umugisha nkabagurira ibya sasita nka nabategera kigira vuba gira vata gusabira umugisha gira vuba mbona babagore bari batangiye akazuba kari karabije mbona barakangutse amafaranga ni gikenya mbona babagore bari bagize ngo uca akazuba bagirize ngo bumvishe amafaranga bahita bose batayari amafaranga afite imbaraga afite power bavuze ngamene ariko haleluya amen tuza ndashaka kugira ngo abantu mwese mbwirize mu ndebo haleluya ariko amen haleluya ariko haleluya noneho mureke mbabwire umugabo yarazamuye nka ngurutya giti akora ngurutya mu ikoti rya kwire yari yaje tere azamuramo utw'imitwaro itanu hoje agibugandura tuze aratubara mpagaze nk'umuyobozi nka ngurutya bona none hari umuntu watwa turumwe bitadativa umupande koti uziko ari umuhanuzi akazuba kari kamurabije akibona ari kubara amafaranga mbona baye ngo ireke benete yevore riri morere mwukuraje mwavuze ngamene ariko amen haleluya amen haleluya niba ari ikintu kiterumo niba ari ikintu kiryoha nuko bona imana ikoze igitangaza bari wihebye mwavuze ngamene ariko amen haleluya nuko bona Imana isoje ubuhanuzi wapinze ubuhanuzi wasuzuguye kuko nge nari maje guhanura abansuzuguye ngo ntawo biranyura ubuhanuzi wapinze ubonye bije wumva ari ibintu uravuga ati bigenze bite mwavuze ngamene ariko duhereze Imana icyubahiro haleluya yaratubaze abarutu note 14 tw'imitwaro 5 abazi guteranya mubare n'ibihumbi 100 14 ibihumbi 700 mwavuze ngamene byamagande ndaza ngeze ku mupaka ndavunjisha mvunjishe ndateranya seka yukatirano shira umurongo w'abantu uko twagiye mbira seka ntire nubwo turabayoboze aba bantu ni Imana Imana iduhaye turagabanya nabo turinganyize kuko ni Imana Imana twihereye nta muyobozi nta kuvuga ngo turi bakiyongoze ni ukugabana tukaringanyiza mba ndashize hariya ku murongo turagabana turangije kugabana umugore y'inyabya ahita kubita agura gahunga agura ibiro binga kubita mu gakapari yahetse dore abagore baje bari kuri mangwa arakaba imana aseka zuba arakaba imana aseka zuba ngo itu ngo yatuzane n'ibiryo ku musozi mwavuze ngamene ariko haleluya haleluya naravuga ngo tuje ku musozi ni wari asiba ntase bakagira ngo n'ubundi imana yatuzane ibiryo ku musozi mwavuze ngahe tuzamuri imana icyubahiro nari nshaka kukubwira iki inzira ureba nubwo ifunze nubwo ubona byarangiye hirya y'inzira wari warebye hari indi nzira Imana yatoranije hari inzira Imana yarebye kandi iyo nzira igiye guca mu mugisha wawe haleluya bene data mureke mbabwire niba ari ikintu kigira imbaraga ni amafaranga amafaranga agira imbaraga ejo bundi twari mu bukwe bw'umukire ntago ndamuvuga izina turi mu bukwe umusaza aba yinjiye mu bukwe umusaza w'umusore yinjira mu bukwe atangira gukubita protokoli ari gusatira ngaje imbere afata ibyo kunywa nari nicaye imbere si ukubesha nicaranye n'umugabo bita muhizi uyu mukire wahani Musanze niba muntu twari twegeranye twicaye nka nguca umugabo arwana na protokoli ziramunanira muhizi yavuze ijambo rikomeye muhizi yaravuze ngo mumurekaze wa musazi yaraje yari yananiye protokoli zose muhizi yazamuye kofe avanamo inote ya 2 ayitunze wa musazi umusazi yaciye bugufi arayibika arangije ariruka ati mugira ubukwe bwiza mwavuze ngamena izo ni imbaraga z'amafaranga inote ya 2
ya muhizi yirukanye umusazi kandi abagabo 10 bari bamunaniwe ariko inote ya 2 eh 2000 iramwiruka umusazi ati mugira ubukwa bwiza ico nashakaga ndakibonye amafaranga hora yase amafaranga Yesu ashime ariko bwira mugenze ngo hejuru yayo mafaranga hari imbaraga z'Imana haleluya hejuru y'amafaranga hari imbaraga z'iki z'Imana izo mbaraga ntago zidanirwa ni imbaraga zizahoraho ni imbaraga zidashiraga randi izo ni imbaraga z'iki z'Imana tuyikomera amashi imbaraga z'Imana zizahoraho wavuze ngo tena amen bikisi wari wabana umumiliyoneri ba bakubisa amapingo amufunza amafaranga yasiga imbaraga z'Imana izo nizo zitananirwa haleluya imbaraga z'iki z'Imana haleluya umugore yatanze amafaranga umugabo yarwanaga n'umugabo bafite vewiti ntago ndabavuga amazina bafite ama vewiti bagatukana umwe akarara mu cumba cye n'undi mu cumba cye barangiza bataha umwe agaparika nabi kugira ngo ndaparike aparike aburaha parika biragorana umugore yatanze amafaranga aho umugabo inzara tsibiranga ntibyakora umugabo agakanga akakubita umugore yatanze amafaranga mu bapfumu bose benshi biranga mwavuze ngamene ariko haleluya amen Ejo bundi ajya ahantu bari gusenga umuntu hamurangiye bamanza kumwatuza kujya mu bapfumu aratura arangije kwatura ijwi ry'Imana riramanuka ngo ndi Imana nje kukwereka kaho wagiye hose ndi hejuru yabo umugabo wawe ngiye kumuhindura ikimenyetso gikomeye k'umugabo we namuhinduye mwavuze ngamene ariko iby'Imana byo ntago bisaba guhamura ibiti niyo uciye bugufi ravanga urugamba wari ufite ngiye guhita ndukora mwavuze ngamene ariko Imana ibwira umugore iramubwira ngo nubwo umugabo wari waramuburiye umuti umuti nawe ubonye uyu munsi wanone umugabo wawe arakwakura izina yaraheruka kukwakura kera mugore Imana irongera amubwira ngo by'umwihariko nutaha ucinjira mu gipangu urabona ikimenyetso ko ndi Imana umugore yaratashe na vewiti asanga umugabo Imana mu bujamahoro ubundi yasaga nijoro asanga umugabo mwavuze ngamene ariko haleluya haleluya hereza Imana icubahiro dufite Imana iforomata dufite Imana ihindura b'inzara tsizanze guhindura Imana irabikora bagahinduka Imana itanga amahoro mu ngo abapfumu bananiwe kuyatanga hereza Imana icubahiro umva kantu kaba yaratashe Atasha sanga umugabo yaparitse neza ico nico kimenyetse Imana amuhaye umugabo afata imodoka ayiparika neza umugore we amuhirembo ryiza umugore araza umugore yaraje ubundi ntabwo ari yakicanye n'umugabo muri saro yinjiye mu rugo sanga umugabo yageze mu rugo kare yicaye muri saro yabuze amahoro izina ryitwa Sheri yaramaze imyaka 6 atongera kwakurwa Sheri agiye kumva yumva umugabo ngaramubwiye ngo Sheri nguje amahoro ijwi ramubwira ati wabonye ikimenyetso arangije asanga umugabo yaguze bombo zino bombo zagati tugurira abana ayishira mu mufuka umugore akigira umugabo bakiramukanya umugabo akora mu mufuka afata ya bombo yagati ayihereza umugore we aramubwira ati wa mugore we urukundo rwacu rwari rwarashariri ariko iyi bombi irasobanuye ngo urukundo rwacu rugiye kongera kuba kuryoherera mukomera Imana amashi menshi cyane zamura Imana icubahiro izo ni imbaraga z'Imana ibyananiye amafaranga bishoborwa n'imbaraga z'Imana kuba narabanye na Gitifu na Bugingo na n'ubu ntagara amafaranga kuko twabanye tutayafite ni imbaraga z'Imana Nimana yabikoze Nimana ishoboye Reka badusomere ijambo ry'Imana Riboneka Amen Dusome Zaburi
Zaburi Zaburi ya rimwe cyangwa igice kimwe cya Zaburi turahera ku murongo waho wa mbere tuyisozi Zaburi Zaburi igice cya mbere yego here ku murongo wa mbere havuga ngo iki ahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha nicarane n'abakobanyi kiyicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira abari yo yishimira kandi amategeko ye kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro abari yo yibwira ku manywa na nijoro uwazahwana n'igiti uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto igihe cyacyo cyera imbuto igihe cyacyo ibibabi byacyo ntibyuma ndetse n'ibibabi byacyo ntibyuma icyo azakora cyose dukomera imana amashyi menshi cyane icyo azakora cyose yego kizamubera cyiza icyo kizamubera cyiza ababi ntibamera batyo yego ababi ntibamera batyo ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga ndetse abo babi bahwana n'umuyaga utumurwa n'umurama utumurwa n'umuyaga nicyo gituma nicyo gituma ababi bazatsindwa ababi ababi abakora ibibi aba banyabyaha bazatsindwa ku munsi w'amateka ku munsi w'amateka bazarimbuka n'abanyabyaha n'abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi ndetse abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi mu yandi magambo umuntu nakurwanya ari umunyabyaha tuzagira ubwo uwo nguwo azatsindirwa imbere yawe dukomere imana amashyi menshi cyane haleluya haleluya amen haleluya amen ariko muri hano haleluya amen haleluya abari hano haleluya haleluya abari hano haleluya giterane kirangiye bagahaguruka bakasiga ku meza nkaza ndi kubanda banda munsi ya meza nkayakura nzi ngo gabaga garimo isukari nasoma ngasanga na amazi yihorererekanyanywe n'Imana yampaye bayazaniye abantu bakanywa nkavana ariko ari amazi kuko gaza agafunze nagira ngo gabaga garimo n'agasukari none ndabacunga kwakunda abantu babahagurutse abayobozi nshira umutwe munsi ya meza mbandaga kure mu kuzamura umutwe mbanakubise ku meza ngiye gusoma nsangana n'amazi nasize mu rugo none ubu basigaye bayazana ntanabizi uwayazanye Imana imuha umugisha amen mureke nyasome wewe Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Zamuri Imana icyubahiro turebe. Cyubahiro ni cyawe Imana. Niba ukiri hano zamuri Imana icyubahiro. Cyubahiro ni cyawe Imana. Niba uri kumva ijambo zamuri Imana icyubahiro. Cyubahiro ni cyawe. Niba uri kumva umunsi wakunejeje zamura amaboko yawe turebe. Zamura amaboko yawe turebe. Niba uri kumva ko uyu munsi ari umunsi w'umugisha ku buzima bwawe, haguruka utere haleluya. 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 Ongera wicarire. Haleluya. Amen. Abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Abakurwanya barakoze ibyaha. Aba banyabyaha nibakurwanya uzabihorere aba bazatsindirwa imbere yawe icimana igusaba n'ugukiranuka soma murongo wa gatandatu ari usoza havuze ngo iki kuko uwiteka kuko uwiteka azinzira y'abakiranutsi uwiteka azinzira y'abakiranutsi ariko inzira y'ababi ariko inzira y'ababi izarimbuka inzira y'ababi zarimbuka amen ariko uwiteka azi inzira y'abakiranutsi ariko inzira y'ababi iyo ngiyi izarimbuka irimbukane nabo bazashira baveho ariko twewe
tuzabaho mirere na mirere hereza imana icyubahiro ariko haleluya ariko abakiranutsi araho tuzaba ariko abanyabyaha bazarimbuka haleluya soma zaburi ya 23 ndashaka gusenga zaburi ya 23 havuze ngo iki murongo wa mbere hera ku wa mbere Uwiteka niwe mungeri wanje sinzakena. Uwiteka niwe mungeri wanje sinzakena. Anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Asubiza intege mu bugingo bwanjye. Iyo naniwe uwo Yesu ansubiza intege mu bugingo bwanjye akambwira ngo komera. Haleluya. Yego. Anyobora inzira yo gukiranuka. Iyo ngiye kuyoba, iyo naniwe, anyobora inzira yo gukiranuka. Kubw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu. Cy'urupfu. Sinzatinya ikibi cyose. Kuko ndi kumwe nawe. Kuko ndi kumwe n'Imana yanjye. Haleluya ariko. Haleluya. Amen. Nubwo nanyura mu bukene, nubwo nanyura mu burwayi, nubwo nanyura mu bushumeri, nubwo abantu bandwanya, nubwo abantu batanyemera, sinzatinya. Haleluya. Amen. Yego. Inshimbo yawe, inshimbo yawe mana, n'inkoni yawe. Ndetse n'inkoni yawe. Nibyo bimpumuriza. Nibyo bijya bimpumuriza amaboko yawe. Ntagi humure ryanje riva kuba ntunzi modoka. Ntagi humure ryanje riva kubera ko mfite inzu. Ihumure ryanje riva kuba mfashwe n'Imana. Riva kuba mfashwe mu biganza by'Uwiteka. Haleluya. Inshimbo yawe n'inkoni yawe. Ibyo nibyo bimpumuriza. Tuhereza Imana icyubahiro. Icyubahiro ni cyawe Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari abantu bashaka ihumure rivuye ku Mana ngo bazamure ibiganza. Abakeneye ihumure rivuye ku Mana. Ndimwe natera haleluya ariko. Zamura haleluya. Bakeneye ihumure. Haleluya. Bakeneye ihumure. Haleluya. Abakeneye ihumure twongera dutere haleluya. Haleluya. Abakeneye ihumure. Haleluya. Amen. Mama pasite, naguhumuriza. Narangiza ngatangira nkagutera ubwoba. Ariko ndakubwira ngo Imana yaguhumurije. Mwavuze ngo amen ariko. Amen. Haleluya. Amen. Iyi Imana yaguhumurije. Ibidashoboka birashoboka. Mutesi naguhumuriza. Kakubwira ngo nzakubera umushumba. Ariko ejo nkabikirura. Ejo nkaguteza intimba. Ariko Imana niguhumuriza. Uzakomera. Haleluya ariko. Haleluya. Wari wabona abashumba. Bashinzwe guhumuriza intama akaba ari bo baziteza amakuba. Mutesi ntuzanyiringire uziringira Imana. Haleluya. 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 Nje ndi umuntu nahinduka nakwerera imbuto uyu munsi ariko ejo Satani akaba yamvogera ariko ndakubwira ngo inshimbo y'Uwiteka n'inkoni y'Uwiteka bizaguhumuriza ntacyo uzaba twese haleluya ariko twese haleluya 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 twabonye abambaye umwenda bagishumba bakora ibyaha biruta iby'abapagani twabonye abambaye imyenda ya gishumba basambanya abakristo twabonye abambaye imyenda ya gishumba baba bajura twabonye abambaye imyenda ya gishumba bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka ariko ndakubwira ngo mwa mukristo we nubwo ndi umushumba wawe akuri Imana vantage yose ituruke ku Mana Imana nigufata nta uzagushobora hereza Imana icyubahiro ta Yosefu nyirabuja muhemba amo umushara amwitaho arangije aramubwira ati nagukunze uri umusore mwiza nuramukuryamanye nanje nzarenzaho umushara nzagufata neza ngaramutereta umwana aranga ejo aranga noneho ngamufata ku ngufu umwana arangije aravuga ati oya nabagana mpemba ariko harundi ugufita ukurusha amaboko umpumuriza ntago nzamuhemukira ngo bageze mu cumba
noneho nyirabuja agira ngo umwana agiye gusambana nawe agiye kubikora undi mwana aravuga ati nubwo twifungiranyije hari ukurusha imbaraga wandindiye mu iki gihugu ntago namuhemukira ngo nyirabuja agiye kubona abantu umuhungu atereye umwenda w'umujugunyaho ariruka arangije aritabarisha reka nkubwire reka Imana ari iguhumuriza reka Imana ari igufata naho umuntu yahinduka umuntu yaguha ibyiza afite ikindi ashaka kuguprofitaho mwavuze ngamena ariko Imana yo mwijuru izakurinda zamuri Imana icubahiro cyawe ba mwari mwabona abantu bitwa ngo n'abapastori cyangwa abashumba nabo ubwabo bahigana umwe akagushiraho dosiye umunyabyatagushiraho uyu murimo ngo umazemo imyaka mike ariko kubera ko inshuti zanjye ari abashumba gusa ubonye isasu ribera mu bashumba isasu ryo muri bucece ubonye ubugambani bubera mu mirimo y'Imana njye uzi ko nigeze kubonaho umuntu w'umupasitori udacumura mwiza cyane w'umunyamasengesho bamushiraho dosiye ngo akorana na FDLR leta yacu gakora iperezida gasanga baramubesheye bashaka kumukatisha bashaka kumwe kandi ashinjwa n'abapasitori basangira igaburo abapasitori bambara umwenda abaribo bamushinja ifote barayifotoregera muri presidence urwanda rwacu rukora iperereza buriya dufite igihugu giperereza bamuperereza basanga uwo muntu n'andi matiku nishari bamugiriye bamwambitse umwenda atambaye ntibamufunga Bene data nijyo mubwira tunyiringire iringira Imana ejo nakwereka icanzu ariko nabona wateye imbere nkongera nka gucukurira icobo niko biteye haleluya ariko amen turabafite mureke dushimire Imana ya mani idahemuka yayindi twiringira ntiduhinduke yayindi itagira ishari yayindi ugumaho ikakuzamura yayindi guterura itabajije abantu yayindi guhemba itabaje bene wanyu Pasite ndabizi mu myaka maze 13 kambara 8 iyo myaka 8 maze mu murimo bivuga butumwa mba hafi ibirenge by'abashumba batandukanye amadina atandukanye mureke mbabwire ndu umuntu ntagaru kwihamya wararanye na bishop wa Anglican mu gihugu cha Tanzania turarana ku buriri bumwe kandi bishop muri Anglican murabizi namwe iyatambutse no gusasa imyenda arangije arahamagara nari ndahantu bita Kigoma arahamagara ngo umutumishi gutoka Rwanda akuje turare hapa abantu abapasitori barakangari twa turi gushingura abantu bagira ubwoba ndatambuka nanje ngira ubwoba tindarana na bishop naraye ndi gutitira nasinziriye ndara mu gituza cha bishop rero ntacho wambesha mwuyu murimo nabonye abantu bagambana nabonye abantu bicana nabonye abantu bafa amaturo bagapfa amafaranga bakarwa nabonye abantu bafungishanya bazira ibya Kayizari haleluya ariko Imana yo mwijuru uzayiringire tuyihereza icubahiro icubahiro cyawe hawe nasangiye n'abapotere bakomeye mu iki gihugu nasangiye n'abapotere bakomeye bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda kandi niciriye bugufiya mana mpaye feva inkundisha abashumba abapayidata we ariko ibibera hariya muri ofisi mutabamo birakomeye niyo mpamvu nabwiraga abakristo bacu mbere yo kwiringira umushumba uziringira Imana yaguhamagaye haleluya navuze ngamene ariko haleluya haleluya amen icyo nshinzwe nukuhira imbuto Imana yateye kazuhira ariko uzi kuza nuwiteka njacho nshinzwe nukwabwira ngo ubwami bw'Imana muzabujyamo uwiteka kazabihembera muhereza Imana icubahiro haleluya amen haleluya amen soma Inshimbo yawe ninkoni yawe mana nibyo bimpumuriza ununganyiriza meza mana yanjye nubwo abari baranyanze uwo ni Dawidi wabivugaga ari kuvuga ngo nubwo bakuru banje bari baransuzuguye ba Eliyabu ba Aminadabu ba Shama bari baranjugunye none uyu munsi wa none untunganyirije ameza mu maso y'abanzi banje herezimana icubahiro cyo rero ni cyawe mana
kora kuri mugenza mubwira ngo uyu munsi Imana igutunganyiriza ameza uyu munsi wa none bimubwira uri mu mwuka ariko bimubwira uri mu mwuka mukoreho neza mubwira ngo Imana igutunganyiriza ameza haleluya komeza unsize amavuta mu mutwe unsize amavuta mu mutwe mana igikombe cyanje kirasesekara igikombe cyanje kirasesekara murongo wa 6 yego nukuri kugirirwa neza ni imana nukuri kugirirwa neza ni imana nimbabazi yego bizanyomaho iminsi yose bizanyomaho iminsi yose nyiriho kiriho nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka nanjye mute nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose haleluya ariko amen haleluya amen nanjye mana nzaba mu nzu yawe iteka ryose haleluya aya namasezerano nasezeranye n'Imana nabana Imana mana mana dore numvana muri gereza nanjye nzaba mu nzu yawe iteka ryose ibyisi ntibizantanukanya nawe nabibura nabibona nzagumana nawe haleluya nanjye mana nzaba mu nzu yawe iteka haleluya amen haleluya amen sinzumva ngo nabaye umushumba ngo nzamuri ibitungo nakomeye oya oya nzahora nshishijwe bugufi mu nzu yawe nzahora numva nshaka ubusabane bwawe uzandinde kuzamura ibitugu kuko nasinyanye nawe nzahora nshaka gucishwa bugufi imbere yawe mana ishobora byose nzahora mu nzu yawe kuko niho nageze mbona amahoro niho nageze ntibanyakura gaca kuko nari naramaze inkoko z'abandi niho nageze ntibandemeraho inama zo kunywa ibiyobya aha narahageze ngira amahoro wakomera imana amashi menshi cyane wayikomeye haleluya nzaba mu nzu yawe nzaba mu nzu yawe aho nageze ngakira amavunja haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen uwiteka numungeri wanje sinzakena antungwanyirije ameza mu maso y'abanzi bawe naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose haleluya kuko ndi kumwe nawe mana ishimwe nta byago byantera ubwoba wambereye ubugingo nta mwanzi rero nta mwanzi wese amajwi ari he yambereye ubugingo umwami ni iki umwami ni dare gikomeye Umwaminiki Yeah.
Kandi ndumva Imana hari umugambi mwiza ishize ku buzima bwawe. Haleluya ariko. Haleluya. Uriya mubyeyi wicaye inyuma cyane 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 inyuma y'abandi inyuma yawe kibo inyuma yawe wambaye rinete wo muringaniye nahaguruke. Nahaguruke weho weho weho. Weho. Uriya mubyeyi ndimo ndiva ngo uwo mwami ni igitare gikomeye turimo turi guhimbaza mukanya burya nasimbukaga imbere ngira ihishurirwa rikomeye mbona uko turi gusimbuka mbona hari igifuka kimeze nk'igiseke kino kinini cyane cyari gifungiranyije ubuzima bwe ngiye kubona mbona cya gifuka kirasadutse kimuvuyeho numva ijwi rirambwiye ngo hari izindi mbaraga zazaga ku buzima bw'Imana zimukuyeho Uwiteka ni kavuze Uwiteka agiye guhindura amateka ku buzima bwawe nabona go mufuka ugutwikiriye hose ibirenge utabibona umutwe utawubona ngiye kubona mbona wa mufukura tandutse vuze ngo uwo mwami ni igitare mbona urashwanyutse mbona uriruhukije uzamuye amaboko numva ijwi rirambwiye ngo harandi mateka Imana igiye kurema ku buzima bwa haleluya tuzamuri Imana icyuma cyawe Imana fata bibiliya dusogereza ahantu gatoye injira mu kuva 14 usoma umurongo wa 13 n'uwa 14 nuwa 15 soze kora bari guteguza abantu ndamara gusenga duhita twinjira mu kikaco kwakira abantu babatijwe ku mugaragaro hari abantu bakiri hano haleluya haleluya bari wagiye hemani haleluya nubwo bitameze neza none nejo bikagenda ntabwo babwibihe Humura, humura, nubwo bitameze neza, none nejo bikagenda, ntabwo babwiye. Humura, humura, Yesu ari ku ngoma. Mpagaze ku manga, kuko imbaraga zawe, aruta Yuda Uhoraho. Yeah.
Ibendera ryawe rimaze rya igihe ryarurutse. Haleluya. Turazata ryazamu. Abiteguye kuzamurirwa amabendera. Haleluya. Amen. Inkoni ya Mose iracyakora. Nubwo bitameze neza. Gake yakananga gake. Nubwo wabwiye gake. None jovi kajela, nabwo bagiye. Humura, humura, Yesu ari ku ngoma. Bangane kumbaga. Vuga imbaraga zawe. Kabuta Yuda kuraho. Rekeraho, rekeraho. Rekeraho, rekeraho, rekeraho. Twabashije kumenya ko inkoni ya Mose iracyagira ite. Umva, umva. Nubutashe, tureta tunwanura. Nubutashe, twakubise, twakubise dayimoni mu kirere mu mwuka. Vayo dukubite n'uwo mu gifu. Nutaha turafatana. Inkoni ya Mose iracyakora. Ya, ya, ya. Ndimo mbona amabendera azamuka. Ndabona amabendera azamuka. Uyu munsi wa none ntagari uwo gutsindwa n'uwo gutsinda. Uyu munsi wa none ntagari uwo gutsindwa n'uwo gutsinda. Ndabona amabendera azamuka. Haleluya. Inkoni ya Mose iracyakora. Soma kuva 14 umurongo wa 13 kugeza kuwa 15. Umve ko byose bira mpite nsenga mpamagara abantu babatizwa babitegura ariko kuva ibice 14 umurongo wa 13 utari wahasoma nigeze kuzinduka kare kare mwarimu ndababara wowe nagiye nimugoroba ndababara ndasenga nsunitse dayimoni dayimoni mbona ari yangiye ndataha mfite uburakari. Ijwi rirambwira ngo umudayimoni ngo muzinduka kare kare mu gitondo. Dayimoni atari yakaraba mu maso umukubitaga neza mu gitondo cya kare kare. Nasenge y'umucecuru yari yarabaye nkangurike n'abantu bita mu mwiko abantu barabizi basenga kuri yakene yaje no gutanga ubumya butanze no kuri televiziyo. We ntago yicaraga agenda ameze nkangurike noneho barantabaza ngiye kumusengera biranga mu gusunika numva byanze. Ijwi ramwe ngo sekazo tahi wanyu iyi dayimoni ikubite saa 10 itari yakaraba mu maso bavuze ngo amen ariko ndayicekera kare kare itari yakaraba mu maso saa 11 nageze kuwo mucecu nzamuye isengesho ndakubita dayimoni. Ijwi rirambwira ngo umusenge ari kuwa gatanu kuwa kabiri azaziwe mu cumba gushima Imana. Gitifu akagari yari ahari kankenge ni kankenge yari ahagaze aho ngaho baranseka bati umucecuru baramuvuje biranga kuko ibi bintu ni uguteka umutwe burashaka kumurira ihene. Nti oya Imana yanzanye hano ntago isaba ihene ahubwo nje gukubita dayimoni ngo mumenye ibyananiye abapfumu ko bishobora Imana ishobora byose. Haleluya. Mucecuru namuzinduke saa 11 nkubita dayimoni atari yakaraba mu maso ndamuzinduka ariko ndatsiku na dayimoni mba ndamurengeje ndamujugunyamira nk'umuzamuye ku muzungu bita Momani. Dayimoni ndongera ndamudevia ndamukubita mu roha mu cyaga cya burera nti ntuzongere kugaruka ku mucecuru. Mwavuze ngo amen ariko. Haleluya. None uyu munsi wa none igitariki mucecuru utaravaga mu nzu wakambakambaga ari kuja na gisoro mu Bugande. Mwavuze ngo amen ariko. Haleluya ariko. Haleluya. Zaburi Imana icubahiro. Noneho
akimara gukira yarazindutse kare kare ntago nari namumenye azindukira iwanje mu gitondo barambwira ngo hari umukecuru wazindukiye hano noneho mpagurutse namukenya yisume mbona umuntu ariri inyuma y'inzu ari gukanda zino nguti y'abaturage b'iwacu bo mu caro bambaraga akaje arafata ingutiya akasunika utuntu nkangurutya ngira ngo n'utuntu naho ngo yamaje gukira agurisha inkwavu zitatu yari afite ngo yaje gushima Imana nkabona ari gukanda akantu akaje aragasunika mu ngutiya yazamuye ya mbere niya kabiri asigana ingutiya ya gatatu ngo yagasesetse mbona ari kugakanda umukecuru wacu waje gushima Imana akatwara bitanu n'umurima wa yaguhaye mbona ari kugasunika arangije barakazanye taka note rero nakagurishemo inkwavu zanje akira nje gushima Imana ati ndi kugenda mwavuze ngamene ariko amen noneho arangije kumereza kaka note ka bitanu arambwira ngo none ko namatiyasi twajanaga kwivuza bikanga gukira nawe nzamuzane mubwire ngo hano ko hari Imana ikizaga ndamubwira ntuzajya nubwire ngo yemwe abarushe n'abaremerewe muze munsanga ndagira nte ndabaruhura haleluya ndamatiyasi uzamuzane hereza Imana icyubahiro soma kuva 15 umurongo wa 13 avanga iki 13 ari jambo rivuga ngo Mose asubiza abantu ati mwitinya mwihagararire gusa murebe soma murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi dukomera Imana amashyi menshi cyane icyakora bamwemeye haleluya ariko tuyizamure icyubahiro icyubahiro ni cyawe umva gitifu nzabona imba ibi bintu twagiyemo iyo bitabikoraga ntabwo tuba tukibirimo birakoraga haleluya ibi birakoraga haleluya birakoraga haleluya birakoraga haleluya nigeze gukubita umwana wanje baguwa nyuma ndakubita ijwi rambwira ngo ibi ntabwo byakora sengure b'ukuntu bikoraga haleluya mwavuze ngo amen ariko amen atawo wakubite hari ubwo byakoze ati fata ibihe by'iminsi bimufatiye mba ndayamanutse nyasoza ndi Nairobi mu giterane ngiye kumva numva kuri telefoni ngo biri birakoraga biri umukozi w'Imana ni karame ngo umuhungu wawe witwa Tsiera abaye uwa mbere birakoraga zamura haleluya haleluya ibyananiwe inkoni yo bihuye n'amasengesho bigiraga bite birakoraga Yesu ashimwe haleluya ejo bundi bantumiye ahantu abayobozi bari batumiye n'abacuruzi nanjye umuntu antumira nkura abana nabo nk'umukozi w'Imana urasenga paritse imodoka porotokoli zaravuga ngo umushinga wawe ni uwuhe kuko bari batumiye abanyamishinga paritse imodoka bajya ngo nanjye mfite imishinga zo kubaka imihanda kuko wabonaga kiriya kimodoka canje wagira ngo nicyo gikoraga imihanda ngo niwe ushinzwe imihanda muri Burera nti woya umushinga wanje ni uwo gusenga bavuze ngo amen ariko haleluya naramubwiye nti ngiye nkorera umushinga kudahomba hari umugabo uherutse guhomba uruganda rw'ino nzoga z'inzagwa n'inshuti yanjye ndamubwira nti mwe mwarayobye uru ruganda rw'urwagwa washinze iyo uzi kubaka urusenge ukari ukuntu urunguka hari inganda zidahomba bidasaba BM uyu munsi muceceke ntagusakuza mu bigeragezo isaha yo gukubita ibigeragezo yageze haleluya nyakubikubita yamaze kubisinyira haleluya uyu munsi mwicecekere zamura Imana icubahe nta BM bigusaba
mwavuze ngo amen ariko BM ibi BM ni ukugira nka gutya tia tumva mvugane nawe birakoraga haleluya mwavuze ngo amen nanjye nakubise mikoti ritariri nakubise mikoti ryampenze naguze amafaranga 280 kubitaho ibendera ry'igihugu arava ngo ukora muzihe mishinga nkora mu mishinga zidahomba guhomba kuwo mushinga keretse wagiye mu byaha ariko utagiye mu byaha ntago bihomba haleluya bavuze ngo amen ariko haleluya wanyemerera uyu munsi wa none ugahaguruka tugasenga imana tukavuga ngo mana amabendera yazamutse nukuri ko imana ubuhanuzi buhari nubwo abantu bose buri kuvanga amabendera yagize ate fasha ufata akantu kakwegereye wafata bibiliya yawe wafata pepiye muswara wafata muswara wafata telefone tugiye kubwira imana tugiye kubwira satani tumubwire ngo satani we iminsi wamanuye amabendera yacu noneho yazamutse noneho ikintu tugiye gukora kandi iyi riyerekwa buri wese aryubahe n'udafite agatambaro ushaka telefone harasigara umuntu uri kunanga gusa niwe urakora mu muryo buri wese uraburame uri hano udafite telefone afate mikorofone urabura icyo afata afate cagi urabura icyo afata afate intebe tugiye kuvanga amabendera satani yari yaramanuye imana irayazamuye kandi ntabwo azongera kumanuka noneho ikintu ujya gukora wowe uri kunanga ujya gukubitamo ingoma y'igisirimba turasimbuka tubwira imana ngo amabendera yazamutse rimwe kabiri gatatu twagiye Sabuka. Sanguruka nibendera ry'umutsinzi. Bendera ry'ubutumire. Bira fosi kaya boneza ibosanza. Bira la bosanza ta. Sanguruka mu bantu. Sanguruka icyo zabo. Sanguruka. Tuzengurutsa n'amabendera ijwi rirambwira ngo Imana iguhaye umwana muzima kubwo kwita urabyinye mbona uruhande rumwe umwana yagaragaraga urundi ntaboneke turimo tuzunguza numva ijwi rirambwenga amaboko y'abantu gari garatwikira uwo mwana Imana iramutwikuruye uzamubyara Hallelujah ariko Hallelujah ariko Hallelujah Usamubyara bavuze ngo amen icya gatatu Imana imbwiye irambwiye ngo iguhaye n'ubushobozi bwo kujya kubyara Imana iguhaye uburyo utari ufite Imana igiye kubikora Imana igiye guca inzira twayikomera amashariko twayikomera muhaguruke dusoze fata mu kiganza cy'umuntu mwegeranye Imana ishobora byose ubu ni ubutsinzi bukomeye tumefurahi baba tumefurahi kwa sauti yako baba tumefurahi tumesikia sauti yako imeshuka tumefurahi baba urakose turishimye kubwo ijwi ryawe turishimye kuvugana natwe turishimye gukubita ibigeragezo mapiga majibu katika jina la Yesu haleluya tumepokea baraka haleluya
Kandi simo pekera baraka. Imo pekera baraka. Tumo pekera baraka. Katika jina la Yesu. Twakiriye umugisha. Izina ryawe Yesu. Twumvishe ijwi ryawe. Nitubwiye ngo amabendera yacu arazamutse. Twumvishe ijwi ryawe. Nitubwiye ngo uradutabaye. Twumvishe ijwi ryawe. Nitubwire ngo twicecekere. Urangize intambara. Urakoze Mana. Tugukomeye amashi. Tugukomeye amashi. Tugukomeye amashi. Ukijije indwara hagati muri twe. Ndasengera uburwayi. Ndasengera indwara. Ndasengera indwara. Zirekura abantu bawe. Zirekura abantu bawe. Indwara zibarekure. Mu izina rya Yesu. Abafite ibyifuzo byanze gukemuka. Ndabisengeye. Mu izina rya Yesu. Bakira igisubizo. Bakira igisubizo. Rwaje. Abo barwaje bakire. Aba twavuye mu ngo zacu barwaye. Reka ukuboko kwe kubakoreho. Reka ukize Mana. Ibibazo byanze kubukemuka. Reka bikemuke. Ibyaburiwe inzira. Bibonerwe inzira. Tugukomeye amashi. Tugukomeye amashi. Soki marinyota. Soki marinyota. Soki daka. Hayirwa umuntu wakumenye Yesu. Hayirwa umuntu wakumenye Yesu. Soki mari nyota. Twese. Soki mari nyota. Soki dakama. Hayirwa umuntu wakumenye Yesu. Hayirwa umuntu wakumenye Yesu. Urakoze ko tukumenye nyiri cyubahiro. Hayirwa umuntu wakumenye. Hayirwa umuntu wakwiringiye. Uwakwiringiye ntabwo uzamukoza isoni. Nyandikira imiti nanywaga imiti y'icyatanu ku munsi. Ndagenda ngera mu 45,000 nanga gukira. Ngira pasiteri ndamugana ifite ikibazo kingoye. Sengera ndapfuye pe. Yaransengeye ampfukama harasengera. Imana yaragikoze ubu narakize. Komera Imana amashi menshi cyane. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya. La la biya sikia sifa. La la biya sata topa ya sifa. Neshiki tu ya sisefo. Haleluya. Uyu mwanya ndi gushima Imana. Imana yarakoze kuba narabashije gukandagira hangaha. Naje mfite ikibazo kindemereye. Ubwo ninjiye mu Denis namenye ikintu naryinjiyemo. Amafaranga uko nayafashe sinari y'inyama sinaguze igitenge murabona uko nambaye sina nta nico nayakojeje pe mbona ninjiye mu ideni ariko Imana yokabyara igihe nari nje gusengera n'igihe nari imperukira Imana yarurutse iravuga ngo inyishuri y'ideni kandi iryo deni riraremeye rirakomeye ndi gushima Imana ko rarangije kuryishura ohereza Imana icyubahiro. Haleluya.